Sumbaro sanga harurwanira cyabanza se se gitero urwanda ruganze Nguyu ye mana ya yubutwaye ijya kumurema yari yayimurota ijya kumurema Yamutatimutanaga ijya kumurema Yamutanazimuzaha Nzajya mfuka manshimira Imana Yamuduhaye twese uko tungana Yamutanze titagiye Baramugaragira Nzajya mfuka manshimira Imana ijya kumurema ijya kumurema yamutatimutanaga ijya kumurema yamutanazino zaha uwe mana yahaye ubumanzi ijya kumurema yayimurota ijya kumurema yamutatimutanaga ijya kumurema yamutanazino zaha ngo uwe mana yahaye ubumanzi Uwimana yahaye ubumanzi akaba umwe mu bahungu akaba intore y'intarumikwa ariko simumenye ngo ndagare simurangamire nk'abari bato akarangwa na se akagira icyivugo cye Uwimana mubyeyi bita amazina nari impari ariko sinaserutse mu byivugo by'intore muhungu wawe yahageze Sheikh Mugisha Yusuf mwageze muti yaba ari abuyi ntabwo ntacyaba kigikozwe ku bw'ibyo rero nagira ngo mbereke umusore wacu ugeze mu kigero cyo kuba yashinga urugo wabaye impamvu kugira ngo umuryango wa Alhaji Abdu twese ko tungana dutya tube turi kumwe nawe n'umwe muri bariya babiri bahagaze ari imbere ndetse yambaye sinzi iriya yanyiruka kwa Rudahigwa niwe yambaraga ririya kamba niho nari ndiza ariko iwacu afite indwara y'ubushita oya nari naramuha uburenganzira ariko ko mbona se watinye kumwegera rubawe genda mwegera kugira ngo ndamukanye nawe ariko mwibuke ku bwanyu wamwiye uti maze nimara kumubona maze hasigaye mbaho umwanya mu mwitegereze ndagira mu bwiye umusore igira imbere bariya babyeyi be bari imbere maze muramukanye ntabwo yari guhita azana inama y'uburenganzira narinze ko ari ubanza kumukoraho ukamuha umugisha ariko ubwo wamutinye uburere bwarabusanganywe kandi nta n'umushita afite reka mbisengere ugasinywa na se reka mwegere sinigeze mutinya rwose kandi wenyine umugisha wamaze kumuha muri ya magambo mwakoresheje ariko kareme ndakugira imana musanze atari iyo muragira ngo umugeni wamuhakura uraho uraho utinya abana bawe ubwo n'umunsi wamfashije se salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh uramahoro mashallah mwakire umukwe n'umukwe mwiza rambura ibiganza bakwakire kandi bakwishimire mubyeyi karemera muteze yombi iyo bivuga kare ukamutubwira hakiri kare ko ari uyu dukunze gusarana mu musigiti aho ntanga amawera nkajya mubona ubu wakabaye uri mu musigiti uri ku isofa ya mbere usara ijyuma ni mu mushimire mu mwakire maze umuhungu wanjye akugenere ikiza gikwiye abakwe muri uyu muryango urakoze data ati musore mwiza wongere uzamure ibiganza bagushimye be gushima n'inzara ahubwo bagukomere amashyi kuko uri umusore ukwiye uruti rutari ruto azamura ibiganza hari n'abe wanyu badaherutse kukubona batari bagukumbuye ahubwo bari bagukumbuye kukureba kurushaho uzamure ibiganza n'ababyara n'ibibyara maze nabo bagusuhuza ati mwana wanjye
umwereka ibyicaro kandi umwimuha icyiciro kimukwiye nyakugira Imana utambuke n'uyu muhungu nawe rutari akwereka ukwiye kandi ukwije ingamba. Atamukana ubwema n'ubwuzu atuje nk'umusore ukiri muto kandi wishimiye gushyirwa mu cyiciro cya gatanu kuko icya mbere cyo ntiyakemera n'icya gatatu ndetse n'icya kane maze ni mu byagira abana b'abatware bari barabyagira ntabwo bicara nimwicarire abana ba mama mama ariko ntiwambaye neza ndagapfa ikigintu ubona bongere bagukomera amashyi buriya ndabona Bubakare agifite ikirimo iri kimubanda yakugira Imana Bubakare ngo aracyafite irimo banda reka ncukirizaho ntaza kuvuga ya ndongo nam Sheikh Mugisha Yusuf ngira ngo nkuko mwasabye mugira muti rwose umusore tumubonye utare ya buri byajya mu buryo mumaze kumubona mwavuze mutaho bwiraza tuza kumenya ko ari uyu nguyu yakiri kare mwamwageze iji mama mwayitangiye nagira nonge nange mbisabire nyuma yuko umusore wacu mumaze kumushimba mu izina ry'umuryango najya nange munyemere Aisha w'amahoro nawe atose natwe ababyeyi tumuramutse nibabanze bagushimire baguha amashyi y'ishimwe maze rero umubyeyi Karemera inshuti bavandimwe muteraniye aha munyemerere icyo wasabye kiroroshye cyane muhungu wanjye ugereyo yego data ubwire mushiki wawe yihute maze aze hano tumubwire ibyahabereye ibindi birori bikomeza mubyeyi Karemera kandi unyemerere nawe ngushimire kandi nkubwire ko mugeni utaramukurira ubwatsi nubwo namukwemerewe ukanyere ku mukwe ariko ntacyo biri butware nibitaba bizaba ikindi gihe ku barumuna be bari imbere umukazana azahora avuga atari ko njye ntibankuriye ubwatsi maze rero muri uyu mwanya gihe dusaba umugeni ko yihuta turi buze gusaba izi protocol zindi ndetse kuko mfite gahunda y'uko